Mugihe cyorezo cya coronavirus hari kimwe mu bihangayikishije isi ndetse n'u Rwanda muri rusange, urasanga hirya no hino ikibazo cy'ubwirinzi ari ugukandagira kuri kandagira ukarabe ugakaraba mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo, atari kandagira ukarabe ukasanga amarukoro yaba ku masoko, ku mabiro ndetse n'andi hatandukanye, urasanga buri wese arandushinga n'iki cyorezo bose bakutse umutima. Bamwe mu bagana isoko rya Kimisagara twaganiriye bavuga ko kuri ubu bo ikibahangayikishije atari uko ubucucike bushobora kubakururira iki kibazo cya coronavirus, ngahubwo ikibazo cy'inzara nicyo kibahangayikishije. Nabandi umucuruzi w'inkweto hano Kimisagara dufite ikibazo rwose yuko tutari kubona abakiriya, kandi ibiciro hanze byagiye bihenda, kubona uko biragoranye. Biciro by'ibiribwa mu makaritsiye yacu usanga biri guhenda, kubera yuko benshi bavuga yuko kuburangura nabo babirangura bihenze. Nyamara kandi nk'abacuruza nk'imyenda, inkweto, nabakira turimo turabona akenshi tubura n'abadusubiza n'ibiranguzo byacu ubwo kugira ngo tubone uko turahaha. Isoko rifunze twagira imbogamizi cyane, kubera ko kubona uko duhaha byatugora, kuko isoko niho dukura amaramuko. Icyifuzo twagira ni uko twakomeza tugakora mu isoko tukabona amafaranga, byibuze nubwo arabona ko ari makeya, wenda bakagabanya kwinjira mu isoko babyigana, bakajya binjiramo umwe hatari umuvuduko. Ariko isoko rigakomeza rigafungurwa kugira ngo byibuze abacuruzi babashe kubona amafaranga kugira ngo tubone uko dutunga ingo zacu. Nanjye ntahuye isoko wenda tubiri nitwo mbonye ndimo kuri igihumbi cyo kurya, ubwo Imana azanaga bitanu baramburamo umwenda umwe, ntabwo nzayahahisha kabiri azahita ashira usange umuryango ntunze uricaye cyangwa se uri kwa konti ahadashoboye. Ubwo bibaye byiza mwaka dushishikarije ari ibintu by'ibihahwa byahenze cyane. Ahantu hose uragera mu kiro cy'umuceri ngo ni 800 ugasanga ngo ni icyatatu, ugasanga ikiro ngo ni icyatanu, kawunga yaguraga 800 iri ku gihumbi n'ijana, ubugari bwa 300 buri kuri hundu ku gihumbi 500 kuri 800 700. Mwaka tuvugiye rero ahubwo amasoko agakora tukagumya tugashakisha uko bisanzwe, ariko tugira n'uko twirinda kwinjira tukaraba n'isabune yabugenewe mukatuvuganira, kuko abakire benshi bari kuvuga ngo byagakunzwe, ariko kuko ibyo kurya byinshi barabizeba biri mu madepi wabo, nta kintu bari guhaha hanyu ya miceri mu masitoke bararanguye byashizemo, ni nayo mpamvu guhaha natwe mw'iminsi bituma abaturage kuba tubayeho byatugora kurusha uko twatubayeho. Ntibadushakira ubufasha tugume amazu yacu kugira ngo twirinde iyo ndwara. Naho nkanjye nkaba ufite abana bane, nibamfuni nifungirana mu nzu abana banjye bazarya iki? Rero leta yo nikomeze ishireho ingamba yazo, ariko noneho batavuze ngo baradufungira aho tugomba gukura ibiryo, niba hafunga se tuzatungwa n'iki? Rero ariko bwe turasaba leta ubufasha kugira ngo idufashe, ariko bwo tuzakomeza dukurikiza amabwiriza y'ibyo bariho badusaba. Ikintu kiza turimo rero ni uko tushobora kubyirinda, ariko turwanya kugira ngo atagera wakiducengeza amakuru ko ubacu dufite ubwirinzi buhagije, kuko turimo turakirwanya gukora buri mwanya dukora isuku, ariho dukorera, ariho twinjirira bagakora isuku mu buryo buhagije kugira ngo tutabasha kutugeramo. Amasuku tuba ari ubishinzwe ari ukubwira abantu ati hagati y'umuntu n'undi ajye metero, kugira ngo umwe aze kuza abanze reka akarabe, undi abone kuza yongera akarabe. Gusa byaba bihari mu kanya byari nka mu gitaro, kuko bisa nk'aho byarangiye. Bisa nk'abayobozi babigiyemo barabikemura kugira ngo umwe ajye inyuma y'undi ako hagati y'umuntu n'undi ajye mu metero. Numva rero uko biri kose barimo barabikemura neza, kandi buri mwanya barimo batubwiriza ngo birinde coronavirus kugira ngo babashe kugira ngo birinde ubuzima bwabo nabo bwabo birinda kugira ngo batanduze n'abandi. Gusa kwinjira muri iri soko nabwo birasaba gukandagira kuri kandagira ukarabe ugakaraba, ariko nanone biteye impungenge bitewe n'uko ubucucike bw'abantu, hagize umwe ubageramo yanduye iki cyorezo ashobora koreka imbaga. Ibi kandi binagarukwaho n'ubuyobozi budahwema gukangurira abaturage kutegerana, kudahurira mu ruhame, ndetse aho abahuriye mu ruhame bakibuka ubwirinzi. Ugaragaweho ibimenyetso byo gukorora
umuriro cyangwa se ibindi bimenyetso by'iki cyorezo, akaba yahamagara nimero y'114 cyangwa se akaba yishyize mu kato mu gihe atarahabwa ubutabazi. Ni inkuru ya Semigabo Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu mwaka w'2017 nibwo abaturage batandatu mu mudugudu w'Akagara mu murenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana bahawe amasezerano yo kwimurwa bagahabwa ingurane y'amafaranga na kampani ya MMB Mining icukura amabuye y'agaciro muri uyu mudugudu, ngo kuko iyo kampani yabonaga izacukura mu masambu yabo ndetse no munsi y'amazu yabo. Tuganira namwe muri aba baturage batubwiye ko baheruka amafaranga 200,000 bahawe n'iyi kampani bakayahabwa muri 2017, ngo kuvugwa nta yandi mafaranga bigeze bahabwa, ngo kandi bari barasinyiye amamiliyoni. Twagiraniye amasezerano nabo muri 2017 ni ibiri bushize batubwira ko buri buki bakaza bakatwishyura ntibyabaho buke ndetse bigeraho tuvugana muganira nabo mbabwira ko ni kuri Noheli ko muzajya twagiranye amasezerano hari cyo mwaduha baragenda baduha ndetse umuntu mu 2,200 kugeza kuri iyi tariki imyaka ibaye ibiri irengaho ubu bugiye kuba wa gatatu tutarabona amafaranga nta n'icyo tuvugana nabo rwose. Bari twaragiranye amasezerano bazanye abakozi ngo ba ministeri baratubarisha turabara twemeranye amafaranga nk'ubu iwanjye bari banyemereye miliyoni 6 izo sinazibonye. Bari kuza bakangurira amabati 42 inzu tukayivamo, noneho nkagenda nkajya kubaka nkajya kugura ahandi nkashyira bakampa amabati, none ibyo byose ntacyo baduhaye turaho ngo aho dore inzu imbaraza zashizeho. Mbese baduha ibyo 200,000 bubanditse impapuro bagira batwara n'intuza n'inomero z'icyangombwa cy'ubutaka, nta kindi twe ntatwe nta masezerano ndi baduhaye uretse ibyo 200,000 ibindi byo biri mu karere niyo bi kuko baduha ibyo 200,000 babiduhereye ku kagari. Ngo kuba kandi kampani ya MMB Mining igezaho gucukura mu mazu yabo ngo iki ni kimwe mu bateye impungenge z'uko ubuzima bwabo bushobora kujya mu kaga, bakaba basaba ko wagira igikorwa bakishyurwa bityo ngo bakimuka. Ikivuze nuko twagira umuntu tuvuganira barangije kuduca munsi n'ubudushana no gutenguka tukagenda nk'ubudura abandi babahaye umuriro we niducana uretse uriya muriro wabujya muri kampani ugaruki umanuka hepfo aho ngaho izingo zirahangaha 3, 2, 4 niducana kubera ko turi muri kampani ntacyo dushobora kugura baraduhagaritse ko ntacyo twakongeraho. Baravuga bati mwirinde ibiza kandi ibiza turajya kumva tugomba mu nzu barakaragata nk'ubu wagucira muri zare yanjye barimo gukora nk'ubu barimo indani zirazamuka bakaragata ukumva barakubita inyundo wicaye muri saro waburyamye uri ku gitanda ugomba barakubita, none rero nizo munyenge tunafite cukura bacukura hasi ninjoro barugutwaye kumva ku ngo di nge iki cyo nsaba nuko banyuzuriza amasezerano twasezeranye bakahadukura noneho bagakora kuko rwose turi hejuru y'intuza y'imyobo. Ariko ngiye ikibazo nafite nge na nubu baracyanca munsi, noneho nabibabwira ngo reka dango ntago ngo nta kibazo ngo mwebwe ngo tuzaba tubibagiye tubabarira turategereza turaheba n'ubu nzigiye kunsenyukiraho bambujije kuyikinga bambujije kuyihoma ubu ndaho nyine mu kirere gusa. Nuko ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buvuga ko iki kibazo butari bukizi ahubwo ngo bugiye kugikurikirana ngo niba koko aba baturage batarishye ngo iyi kampani yahagarikwa nk'uko mbonye umuvunyira Jabu umuyobozi w'akarere ka Rwamagana bivuga. Twari tuzi ko bishyuwe kuko nta muturage icyo gihe twari twagejejweho ikibazo n'abaturage turabahuza kugira ngo bahure banaganire bemera igihe bazabishyurira. Ubwo rero iyo abaturage batatubwiye ngo cyakemutse hari igihe twibeshya ko cyakemutse ntabwo nta muturage yongeye kutugaragariza ikibazo ngo tubakurikirana tungane na bamirikirombe nishyura abo baturage nibatabishyura tubasabe guhagarika ibikorwa byabo babanje kwishyura abaturage kuko ntabwo bakorera ahantu hatishyura. Mu mvugo z'abaturage ngo bifuza ko amasezerano bafitanye n'iyi kampani yakubahirizwa ngo kuko hatagize igikorwa ibi birombe byazashyira ubuzima bwabo mu kaga. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.